kandi ni n'abantu beza rero hari umwuka mwiza kandi biramfasha cyane hano. Les Kenyans sont en tout cas très accueillants et très agréable aussi. Donc voilà, il y a un état d'esprit qui me plaît beaucoup ici. Niki mwavuga kuri tombora y'amatsinda ya Sekafa Kagame Cup aho ikipe yawe ibarizwa mu itsinda rya gatatu? Bah, je suis très content du groupe, du niveau des oppositions que nous allons avoir. Moi j'ai fait nishimiye itsinda turimo bijyanye n'urwego rw'amakipe tuzaba duhanganye. Nje hari ibyo nakoze kugira ngo tugerageze kwitegura iri rushanwa cyane ko tunafite itike ya CAF Confederations Cup. Rero biradusaba kwitegura umwaka w'imikino dukina n'amakipe yo ku rwego rwo hejuru. Nubwo irushanwa rya Sekafa rije habura amezi abiri ngo imikino ya mbere ya CAF ikinwe, turacyafite igihe dore ko irushanwa rije hakiri kare niko navuga. Gusa bizadufasha kuko dufite abakinnyi turi kugerageza n'amakipe tuzahura nayo afite abakinnyi ari kugerageza, kandi ubu mu bijyanye n'imbaraga ntabwo tumeze neza 100%, ariko ntekereza ko bizaba ari cyo gihe ngo twitegure amakipe yose tuzaba duhanganye. Rero hari impamvu nyinshi ni irushanwa rije kare bijyanye n'ingengabihe y'umwaka w'imikino. Gusa kureba urwego rw'amakipe tuzahura nibyo nge nifuza. Iby'umusaruro kuri nge si cyo kintu kizaba ari ingenzi cyane. Icyo nkeneye ni ukureba abakinnyi banjye bari mu bibazo, kuko ni ngombwa ko bamenya hakiri kare bishoboka ishyaka bisaba, uko baba mu bibazo n'icyo bisaba gukina ku rwego nyafurika. Tugomba kumenya cyane gukina kuri uru rwego. Rero nidukina imikino ya gishuti yoroshye cyane cyangwa tugakina n'amakipe ari kure cyane atadusatira nk'ayo tuzahura nayo, abakinnyi banjye ntibazaba biteguye. Bityo nge nishimiye cyane iyi tombora n'itsinda turimo, kuko ntekereza ko bizadufasha kwitegura neza ku rwego rw'imikino idutegereje. Donc si on fait des matchs amicaux trop faibles ou dans des atmosphères qui sont très loin de la pression que nous allons rencontrer, mes joueurs ne seront pas prêts. Donc je suis très content du tirage, du groupe dans lequel nous sommes, puisque je pense que ça va nous permettre de bien se préparer au niveau et aux exigences qui nous attendent. Ese byaba ari byiza cyangwa nibyo bibi kuba warisanze ugomba guhura n'ikipe wahozemo ya Rayon Sport? Oui, alors là, vous me posez une question par rapport à l'aspect compétition, c'est-à-dire est-ce que c'est un avantage de connaître Rayon Sport avec des joueurs de mon équipe qui connaissent le Rwanda? Aha, kuri iki kibazo mumbajije bijyanye n'iri rushanwa, kuvuga niba ari byiza kuba nzi Rayon Sport no kuba abakinnyi b'ikipe yanjye baza u Rwanda, nge simbifata muri ubwo buryo. Iyi Sekafa Kagame Cup mu by'ukuri tuzayijyamo turebe ko twayitwara, ariko nanone mumbajije niba nakwifuza gutwara iri rushanwa ariko tukaba tutiteguye imikino ya CAF, cyangwa niba nakwifuza kutaritwara ariko tukaba twiteguye imikino ya CAF, nahita mbasubiza ko nifuza gutakaza iri rushanwa ariko tukaba twiteguye neza imikino ya CAF. Rero dushobora gutwara iri rushanwa dukina umukino wo kwizigama, twugarira cyane, tutishora cyane mu gusatira, tugakinira ku mipira y'imiterekano. Ibyo bishobora gutuma twegukana irushanwa, ariko siko bizaba bimeze mu mikino y'amajonjora ya CAF. Rero nge nzaza gukina uko mbyifuza, kandi tuzanafata risk kuko abakinnyi bacu bose ntibaziranye. Rero hazaba harimo amakosa mato mato, ariko sinzaba ndeba cyane kuri aya makipe tuzaba duhanganye, kuko yose ni kimwe natwe. Tuvuge nka Rayon Sport ya 2025 2026 izahindura cyane abakinnyi bari bayigize, izaba ifitemo abakinnyi bashya. Rero uwo ni wo mwanya ngo barebe neza ibyo bakoze, yewe no mu mezi abiri ya nyuma, ukwa gatanu n'ukwa gatandatu. Byose ni nkatwe. Ikipe yanjye yo mu kwezi kwa gatandatu ntayihuriye n'ikipe izitabira irushanwa. Rero sindi mu mwanya mwiza wo kuzagenzura cyane amakipe duhanganye, cyangwa ngo ngerageze kuyashakaho amakuru.
siko bimeze. Rero byaba ari bibi cyangwa byiza, muri rusange njye ndishimye cyane kuba nzongera guhura na Rayon Sport nk'ikipe n'abafana bayo. Mu by'ukuri nishimiye cyane kuba nzakina nayo. Et après, avantage ou désavantage, dans tous les cas, moi je suis très très heureux de retrouver Rayon Sport, le club et les supporters. Donc voilà, je suis en tout cas très content de jouer contre eux. Ku bwanyu ni irihe tsinda mubona rikomeye cyane kurusha ayandi? Ni iyihe kipe muha amahirwe yo gutwara igikombe? Bon, là sur le papier, je vois le groupe 1 être le plus difficile. Avec APR, Vipers et Gor Mahia, ça me semble être le plus difficile parce que... Ku rupapuro mbona itsinda rya mbere ari ryo rikomeye cyane. APR, Vipers na Gor Mahia ni amakipe akomeye cyane kuko ni amakipe atatu yatwaye shampiyona iwayo. Nubwo mbizi ko muri shampiyona y'u Rwanda bisa naho byihariye cyane ko harimo amakipe abiri yo muri Sudan, ahubwo iri tsinda muri rusange ririmo amakipe ane yatwaye shampiyona kuko na Garde Républicaine niyo yatwaye shampiyona ya Djibouti. Rero ku rupapuro birasa naho ari ryo tsinda rikomeye cyane, ariko nk'uko nabibabwiye amakipe azahindura abakinnyi, azagerageza abakinnyi benshi kandi haracyari kare ku buryo abakinnyi bazaba bataramenyerana muri iyi mikino. Rero ikibuga nicyo kizabyerekana, naho ku ikipe ihabwa amahirwe ntekereza ko iri mu itsinda ryacu. Ku bwanjye ikipe ihabwa amahirwe ni Al Hilal yo muri Sudan, Simba ikaza ku mwanya wa kabiri. C'est juste un préjugé. Quant au favori, je pense qu'il est dans notre poule. Pour moi, le favori de la compétition, c'est Al Hilal du Soudan, avec en numéro 2 Simba. Ese waba warakomeje kujya ukurikira umupira w'amaguru w'u Rwanda nyuma y'uko havuye? Gira icyo bivugaho, hari impinduka ubonamo cyangwa haracyarimo bya bibazo bisanzwe? Non, après mon départ, je n'ai pas vraiment suivi le championnat rwandais. Je regardais seulement les résultats de Rayon Sport, puisque j'ai beaucoup apprécié les 6 mois que j'ai passé dans ce club. Nyuma y'uko mpavuye mu by'ukuri sinakurikiye ibya shampiyona y'u Rwanda, ndeba gusa iby'imikino ya Rayon Sport kuko nishimiye cyane amezi 6 namaze muri iyi kipe. Iracyari imwe mu bigize urugendo rwanjye kandi nzahora ndi umureyo. Rero nkurikirana iby'imikino yayo. Nyuma y'igenda ryanjye umwaka wakurikiyeho bendaga gutwara igikombe cya shampiyona, baza gusitaraho gato mu gice cya kabiri cy'umwaka w'imikino. Ibintu byari bibabaje cyane ko abafana bayo bakwiriye gutwara ibikombe. Nyuma yaho sinabikurikiranye cyane, uretse kuba nzi ko amakipe abiri yo muri Sudan yaje gukina muri shampiyona. Ayo niyo makuru mashya namenye, niko navuga. Naho ku bijyanye n'urwego rwa shampiyona munyihanganire, ntabwo nayikurikiranye cyane, ntibyankundiye ko mbona uko nyikurikira. Mais après le niveau, etc., j'ai malheureusement pas trop suivi et ça va me permettre de resuivre un petit peu. Mwadukorera igereranya ku mupira w'amaguru w'u Rwanda n'uwo muri Kenya? Alors entre le football rwandais et le football du Kenya, alors déjà je ne pense pas être le mieux placé. Bien sûr, j'ai fait les 2 championnats. Ku bijyanye n'umupira w'amaguru w'u Rwanda n'uwa Kenya, sintekereza ko ndi mu mwanya mwiza wo kubigereranya. Nibyo nabaye muri shampiyona zombi, nakoze muri izi shampiyona zombi, ariko namaze amezi 5 cyangwa 6 yonyine mu Rwanda. Muri Kenya ho mamaze amezi 4. Rero sinkeka ko bihagije mu by'ukuri ngo mbe nakora ubusesenguzi bwimbitse. Gusa nkurikije ibyo nabonye, navuga ko ibikorwa byo guteza imbere ruhago nyarwanda bijyanye cyane n'uko igihugu kingana. Ntabwo tugomba kwibagirwa uko ibi bihugu bingana. Kenya ntabwo inganya abaturage n'u Rwanda, ntabwo binganya ubunini, ntabwo binganya ubukungu. Rero nubwo mu mupira w'amaguru Kenya idafite izina rinini cyane, ariko ifite amastade meza cyane kandi ni menshi i Nairobi, ndetse hari n'umuco wa siporo muri Kenya. Uba ubona abaturage bari gukora siporo yaba mu gitondo yaba na nyuma ya saa sita. Hari umuco wa siporo mu banyakenya uzwi ku isi hose mu bijyanye n'ubukerarugendo, ubwiza bw'igihugu n'ubuhanga bw'abasportifu baho, cyane cyane abasiganwa ku maguru. Il y a une culture sportive chez les Kenyans qui est indéniable. Ils sont
connus dans le monde entier pour le tourisme, la beauté de leur pays et pour la qualité de leurs athlètes. Notamment dans tout ce qui est athlétisme évidemment. Donc voilà. Mais après sur le football, je dirais qu'il y a en termes des infrastructures au Kenya, c'est quand même beaucoup plus évolué. Mu mupira w'amaguru navuga ko bijyanye n'ibikorwa remezo Kenya mu by'ukuri yateye imbere cyane, by'umwihariko nk'amasitade yaho niko navuga. Gusa hari n'amakipe amwe n'amwe, nk'urugero ikipe ya polisi yo muri Kenya ndetse n'ikipe ya Ulinzi, si amakipe akomeye bijyanye n'amateka yayo, ariko afite ibibuga byiza. Ikipe ya Ulinzi ifite stade nto ariko nziza cyane, ijyamo abantu 10,000 kandi ni nziza pe. Ikintu cy'ingenzi kuri nge cyanatumye mpitamo Kenya n'ubwiza bw'ibibuga. Hari ibibuga byinshi ku buryo 80% by'ibibuga bikoreshwa muri shampiyona ni ibibuga byiza nk'uko tubibona mu Burayi, mu Bwongereza cyangwa mu bihugu bimwe na bimwe byo muri Afurika y'Amajyaruguru nka Maroc cyangwa nk'ubu muri za Cote d'Ivoire, Cameroon, Afurika y'Epfo. Ibihugu byakiriye amarushanwa mpuzamahanga nk'ibikombe bya Afurika biheruka. Rero icyo ni ikintu gikomeye ku bwanjye cyagakwiye gutera imbere mu Rwanda. Ou maintenant Côte d'Ivoire, Cameroun, Afrique du Sud, les pays qui ont accueilli des compétitions internationales et les dernières CAN. Et ça, c'est un gros axe d'amélioration pour moi au Rwanda. Trop de pelouses synthétiques et pour moi, les pelouses synthétiques n'aident pas le développement technique des joueurs. Hari ibibuga byinshi bya synthetique kandi kuri nge ibibuga bya synthetique ntabwo bifasha abakinnyi kwerekana ubuhanga bwabo mu bijyanye na tekinike no kuzamura urwego, kuko ibibuga bya synthetique navuga ko bituma umupira ugenda buhoro, bibangamira ukwihuta k'umukino, ahubwo bifasha ya makipe yugarira, ya makipe ahitamo kureka gukina umupira. Rero niba u Rwanda rushaka gutera imbere mu mupira w'amaguru, bigomba kujyana na politike yo kuvugurura ibibuga. Bigomba kuba ibibuga by'umwimerere, kandi ikindi u Rwanda rufite ikirere cyiza kuko bakunda kubona imvura, no muri Kenya naho imvura ibihari. Rero byakagenze bityo kugira ngo umupira w'amaguru w'u Rwanda utere imbere, hakabaye ibibuga by'umwimerere kandi byiza cyane. Ku bwanjye niryo tandukaniro ry'ibanze. Pour que le football du Rwanda évolue vers des pelouses naturelles de très bonne qualité. Voilà, pour moi, c'est la principale différence. Ensuite, il y a des différences économiques, bien sûr, comme je l'ai dit, dues à la taille, dues aux possibilités des sponsors. Hari kandi n'itandukaniro mu bukungu. Mu by'ukuri nk'uko nabivuze, bijyana n'ubunini bw'igihugu no kubona abafatanyabikorwa, nko kuba Azam TV yerekana shampiyona ya Kenya ni ikintu cyiza cyane kuko ni ahantu heza ho kwigaragariza. Rero bifasha kwemeza abakinnyi bo hanze kuyizamo. Nubwo Kenya mbere itari igihugu gikurura abakinnyi cyane, ariko kuba bafite ibibuga byiza, amasitade meza no kuba Azam TV yerekana shampiyona yabo bibafasha kwigaragaza, bityo bikarushaho kureshya abakinnyi. Des pelouses de qualité, des bons stades et les matchs retransmis sur Azam TV, ça vous permet une exposition et voilà qui peut être plus attractive. Ensuite, au Rwanda, il y a pas à rougir des installations, des qualités des infrastructures. Ikindi kandi mu Rwanda nta bibazo by'imiturire cyangwa by'ibikorwa remezo wapfa kubona. Nzi ibihugu byinshi byo muri Afurika biba bidafite amashanyarazi mu rwambariro rw'abakinnyi, nta mazi ashyushye wahabona. Si ibintu wasanga mu Rwanda cyangwa muri Kenya, ni ibintu usanga mu bihugu byinshi byo muri Afurika yo hagati n'iyo mu burengerazuba. Rero urebye kuri Kenya n'u Rwanda, u Rwanda ruri kure cyane ya Kenya bijyanye n'ubuso bw'igihugu, abaturage n'ubukungu, ariko nanone ibintu bibiri bahuriyeho nuko bakora ibintu babishyizeho umutima. Nubwo atari ibihugu bikomeye mu mupira w'amaguru, bikaba bitazwi cyane, ariko babishyiramo imbaraga. Mais par contre, les deux points communs, c'est qu'on fait les choses sérieusement, même si ce ne sont pas deux grands pays de football qui ne sont pas connus, mais je pense que voilà, les intentions sont bonnes et l'aspect médiatique aussi au Rwanda, j'ai été assez surpris par rapport à la taille du pays, d'avoir autant d'émulation
médiatique, beaucoup d'émissions, beaucoup de podcasts, beaucoup de radios. itangazamakuru ryo mu Rwanda naryo ryaranyuze bijyanye n'uko igihugu kingana, uko bakurikirana inkuru bakajya hirya no hino, bakagira amapodcast menshi, amaradiyo menshi. Nagiye mbibona, nasanze ibijyanye n'itangazamakuru bimeze neza mu Rwanda, yewe no muri Kenya. Ku bijyanye n'amakipe y'ibihugu hari ibyo bagomba gukora. Icyo bagahuriyeho ni ukohereza abakinnyi benshi mu mashampiyona akomeye nk'ay'i Burayi, muri Afurika y'Amajyaruguru, mu bihugu by'Abarabu, kuko abenshi mu bakinnyi beza baba bari muri ibyo bihugu. Ahandi bazamura impano z'abakinnyi ni nko muri Afurika y'Epfo. Ntekereza ko bagakwiye kubohereza hirya no hino hatandukanye kugira ngo amakipe y'ibihugu agire abakinnyi bavuye ahantu hatandukanye, bifashe kugira abakinnyi bafite ubuhanga butandukanye, banagire ubumenyi butandukanye mu mupira w'isi. D'avoir des joueurs qui, mis côte à côte, permettent une plus grande variété tactique et avec aussi un peu plus de connaissance du monde du football. Victor Mbawoma wigeze kuba watsinze ibitego byinshi mu Rwanda ari muri APR FC, aherutse gusinyira ikipe yawe. Ese wabigizemo uruhare? Kuki wamuhisemo bikagera naho umuhindurira ibitekerezo, dore ko yari yamaze kumvikana n'ikipe ya polisi hano mu Rwanda? Oui, Victor Mbawoma, eh bien écoute, bien sûr, je l'ai appelé directement, on a fait un vidéo. Yego, Victor Mbawoma nibyo ninjye wamwihamagariye binyuze kuri video call. Namweretse umushinga wanjye, mwereka intumbero z'ikipe, mwereka ibyo nakunze mu mikinire ye ndetse no mu buryo ateye, kuko ni umuntu ufite igikoba cy'ubuyobozi, agira ishyaka n'umurava. Yari kapiteni mu ikipe aherukamo yo muri Nigeria. Rero yujuje byose nari nkeneye, afite byose ikipe yanjye na buri wese uri mu ikipe dukeneye muri aka kanya kugira ngo dutere imbere. Rero rwose nibyo nabigizemo uruhare rugaragara, kuko ninjye wamwiyerekeye gahunda mufitiye, bityo mbasha